Igicamunsi gihire kuri wahisemo gukurikira televiziyo Rwanda turagusoje tunaguha ikaze ku makuru twaguteguriye no makuru giye kugezwa na Ngingabire JDBB tuihere ku nkuru ivuga ko abanyamuryango ba koperative Tubwambuke Nkomane Sako bishimira ko amafaranga bari baribwe na bamwe mu bakozi b'iyo Sako asaga miliyoni zigera kuri 121 mu mwaka wa 2014 ngo ayo mafaranga bamaze kwishyurwa mugenzi wacu Karixte Kaberuka yadukurikiraniye iby'iyi nkuru. Radio Rwanda Televiziyo Rwanda hafi yawe turi mu murenge wa Nkomane mu karere ka Nyamagabe tugeze kuri Sako Tubwambukane Nkomane. Aha ngaha muri 2014 iyi Sako yari yibwa amiliyoni zisaga 121 z'amafaranga y'u Rwanda aho abaturage babitsaga muri iyi Sako bagaragazaga ko mu by'ukuri barimo kugwa mu bihombo aho basabaga ko hagira igikorwa hanyuma abibye iyi Sako bagatabwa muri yombi. Ndi kumwe na bamwe mu baturage babitsagamo amafaranga muri iyi Sako. Reka duhe ikaze bamwe muri kuri televiziyo Rwanda batubwire muze iyi Sako bajya kuyiba wari ufitemo amafaranga ngahe? Mfitemo ibihumbi ijana. Byari byarabateje igihombo ku kiye kigero? Cyari igihombo kinini cyane, nta muntu yabonaga icyo yikenuza. Ntabwo yabonaga icyo yikenuza. Bayiba ubundi ni bande bayibye nk'abaturage mwabitsagamo umunsi ku munsi? Ni abakozi bakoragamo basako. Barayabahaye rero kugeza amagenga aya ngaya, ibikorwa byo gukomeza kubitsa no kubikura aha ngaha birakomeje mutubwire? Birakomeje, ni ukuvuga ngo turabitsa tukabikuza, tukaguza bakatuguriza, tukishyurira ku gihe. Aba rero ni bamwe mu baturage mu by'ukuri bakoranaga n'iyi Sako ndetse kugeza amagenga aya ngaya bagikorana n'iyi Sako. Reka wenda tuganire n'abandi baturage aha ngaha, reka tuguhe ikaze nawe mu makuru ya televiziyo Rwanda. Uratubwira iyi Sako wayibitsagamo na mbere y'uko yibwa ndetse na n'ubu ngubu uracyayibitsamo, tubwire bajya kuyiba wari ufitemo amafaranga angahe? Murakoze cyane. Iyi Sako bajya kuyiba nari mfitemo 280,000. Ko nari nsanzwemo ndi umunyamuryango, ndibuka tugifunguza konti, njye nafunguje ndi wa 91 mu banyamuryango binjiragamo hano. Hanyuma ubwo nyuma abakozi bayo ba Sako baje kutucungira nabi amafaranga, habamo kuyiba. Ariko icyo dushimira leta yacu, tunashimira cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame, ni uko amafaranga yacu twabuze yabashe kugaruka tukayasubizwa, ndetse na banki yacu ikongera guhabwa inkunga zitandukanye ikongera igakora. Uyu munsi tukaba tuje kubikuza, nk'uko mu ndebe uyu munsi nari naje kubikuza amafaranga yanjye arimo nta kibazo, nta umuntu ukibura amafaranga ye, nta n'uza kuguza ngo abure amafaranga. Umuntu uje kuguza wese araguza mu gihe kitarenze ukwezi. Ukwezi ntigushobora gushira atarabona amafaranga ye yasabye ngo ajye gukora umushinga we. Ni bamwe mu baturage mu by'ukuri barimo kuduha ubuhamya bw'uburyo iyi Sako bakimara kuyiba bahangayitse ndetse ikibazo cyabo bakakigeza ku buyobozi. Reka duhe umwanya manager w'iyi Sako. Iyi Sako ikimara kwibwa muri rusange, ni ibihe bikorwa mwakoze kuri twavuga ko uruhare rwanyu rwabaye indashyikirwa ku baturage babitse muri iyi Sako? Murakoze cyane. Nitwa Sekambabaye Kariste, aba ndi umucungamutungo wa Tubwambuke Nkomane Sako. Mu by'ukuri iyi Sako habaye ubujura bw'abayicungaga muri 2014. Iyo myaka rero yaba yakurikiye kwari ukuziba icyuho, turigisha Sako tuharanira ubudaheranwa, dufite ibyayi, dufite abantu beza ibirayi bongera kwigirira icyizere kabone nubwo bari barakomerekejwe no kwibwa, kuko Sako ari iyabo. Ntabwo umujura yari gutuma Sako itongera kubaho, kandi ari ubuzima bw'abaturage, ikigo cy'abanyenkomane. Ubwo turakora twaka inguzanyo muri Banki Nkuru y'u Rwanda, irayiduha tuyicunga neza, twishyura igice kimwe, nyuma tuza kubona n'inkunga bikomeje kunyura mu buvugizi. Nuko abanyamuryango batubamuke Nkomane Sako bagombaga bagaragazaga ko babangamiwe no kutinda kubona amafaranga yabo, cyane cyane ko muri iyo nguzanyo twagendaga tubaha make make, kuko tutari dufite ubushobozi bwo kuyabaha bose icyarimwe. Ubu imikoranire n'abanyamuryango b'iyi Sako imeze gute kugeza amagenga aya ngaya? Imikoranire ni myiza cyane, abanyamuryango bikubye ku bwinshi, byagaragaye ko hariho imiyoborere myiza, kuko umwe uturutse ibukuru ukwira hose,
nkuko tubishishikarizwa na leta y'ubumwe bigaragaza natwe kugenda tubyigiraho kugira ngo abaturage bagaruke bakorane n'ibigo by'imari ubu barabyishimiye cyane kuko ugujije yaba ari uwaka avance ku cyayi yaba ari uwaka inguzanyo z'ubuhinzi ibyo byose zirabone kuko bisanzwe dufite ubushobozi bwo gutanga inguzanyo zisabwa kandi n'abaturage barayobotse murakoze bayobotse ikigo kimari ciritse cyatubambuke nkomanisa arakoze cyane manager w'isako tugana ku musozo wenda studio twavuga ko bakoranye cyane na Beneri bitewe n'ubuvugizi bagiye bakwerwa cyane cyane n'ubuyobozi bw'intara y'amajyepfo aho babagurije miliyoni zisaga 50 nyuma bamaze kuzishyura barongera bakorerwa ubuvugizi bahabwa inkunga ya miliyoni zisaga 150 ari naho twavuga ko abaturage bose bari bafitemo amafaranga muri isako bamaze kwishyurwa ubu ngubu n'ubundi imikoranire ikomeje kubaho kugira ngo bakomeje kurushaho kwiteza imbere. Arakoze cyane mugenzi wacu Calixte Kaberuka. Dukomeza n'andi makuru. Ministeri y'ubuhinzi n'ubworozi iragaragaza ko 37% by'abahinzi bo mu Rwanda ari bo ngo bagerwaho n'imbuto z'indobanure. Ibi rero bikaba bituma bahinga imbuto gakondo bityo umusaruro wakavuye kuri hegitari imwe y'ubutaka ukaba ukiri muke. Inkuru yambaye twateguriwe na Jean Paul Turatsenze. Aba bahinzi bavuga ko imbaraga bashyira mu buhinzi n'umusaruro babona kuri hegitari usanga harimo icyuho gikabije ngo ibi biterwa no gukoresha imbuto ya gakondo kubera kubura izindobanure bigatuma batihaza mu biribwa nabwo imbuto y'inyongera musaruro itugeraho ariko tugerageza gukoresha iyacu ya kinyarwanda umuntu akabona saruye nk'iyo mifuka ibiri y'ibishimbo n'itatu y'amasaka n'ibiri y'ibigori kubuso bungana gute hegitari eshanu turabibika bwaba bugeje igihe cyo guhinga umuntu akaba yarabiriye byararangiye ubwo nyine tukajya mu masoko tugahaha twahaha imbuto yo guhinga ntabwo tubyizeye rwose ibyo bishyimbo tugura mu masoko nawe urabireba biriya nahinze uko bimeze urabona ko nta musaruro bifite uhagije mfite ubutaka bwajya hejuru ya hegitari we nta hegitari n'igice aho mpinga hatari urutoki nahinga imyaka gusa ariko kubera yuko duhinga ibishyimbo bisanzwe ntago nta mbuto duhabwa twebwe turibikira tugazahinga bisanzwe n'ubundi imbuto twarahunitse imbuto duhabwa twebwe yo guhima ubuhinzi ni ibigori byonyine kuri hegitari umuntu yakombye gusarura hejuru ya toni wenda nk'ebyiri ariko urumva njyewe niba nsaruye 500 kandi n'ibishoro mba nasizemo urumva ko mba ndi muri perte ntabwo ndi muri benefice gira ingaruka kuko nyine nta kintu tweza bahinga ibyo twashoye n'abakozi wabara n'abakozi bakoze ugasanga warahombye ibyo washoye ntabyo ukuyemo ibishyimbo bya kamere ni bya bishyimbo bya mbere bya kinyarwanda byashyushya bya bindi bita bya kinyamanza nuko nyine inaha akunda kugira ibigori akagira n'ifumbire mvaruganda itangwa na Tubura ndetse n'ibyo bigori bitangwa na Tubura ibishyimbo nabyo twumva kuri radio bavuga ko hari imbuto zitangwa ako ntago muri kigeza rizahagira muri akagari kacu niba ari uko wenda dutuye ahantu habi kubera n'imihanda yapfuye n'ibiraro byapfuye aha ni ahantu h'icyaro cyane gahunda yo guhuriza hamwe ubutaka ndetse hagakoreshwa n'igihingwa kimwe yari imwe muri gahunda zigamije kongera umusaruro ku buso gusa hirya no hino ubona ko nk'aha turi harimo ibishyimbo imyumbati ndetse n'urutoki ibi ubona ko imyaka iri kubyiganiramo ibi bigaba bidashobora gutanga umusaruro abaturage baba biteze iki nanone abaturage bagaragaza ko kubona imbuto y'indobanure muri iki gihe byabagoye ni naho Minisiteri y'ubuhinzi n'ubworozi igaragaza ko abaturage bagerwaho n'imbuto y'indobanure ari 37. Minisitiri w'ubuhinzi n'ubworozi Dr. Ildefonse Musafiri avuga ko hakwiye gushyirwa imbaraga mu kwegereza abaturage imbuto z'indobanure kuko abo zigeraho bakiri bake cyane kandi n'impuza ndengo y'umusaruro uboneka kuri hegitari ukaba uri hasi ya 4% by'umusaruro wakagombye kubonekaho icyo nashaka kuvuga ko ntabwo tugitumiza imbuto mu mahanga uretse imboga n'imbuto ariko izindi imbuto ibigori ibirayi ibishyimbo tuzituburira mu gihugu so ibyo rero ariko nubwo tuzitura mu gihugu ntabwo abanyarwanda bazitabira kuko ntabwo bose baramenyera kumva akamaro k'imbuto nziza ariko akamaro k'ishuri kiri hejuru ariko nitubona nyinshi twaje neza bizatuma nibura abazikoresha baba benshi
iyo tuvuze nko kubigori ibishyimbo umusaruro wose dufite kuri gitaro cyari hasi cyane buri munsi kubigweto nko kwikane ku ijana ndetse no munsi yaho kandi niba tumba kujya nko kuri gatano cyangwa se 10 ku ijana ibishyimbo turacyari kuri zero munsi ya gitari munsi ya toni imwe kuri gitari niba tukindi kujya kuri toni enye kuri gitari byose ni ibirayi turi kuri toni ebyiri kuri umunani kuri gitari muzane ngo kugira rwose twivuze niba kujyana kuri toni 30 kuri gitari ndetse kuzamura byose ni nitegwa n'imbuto nziza bitewe n'uko abahinzi bakoresha imbuto nziza muri make uko ibihugu byose bimeze muri isi cyangwa se mu gihugu turi hasi y'urwego isi iriho tugomba niba gukuba kabiri gatatu mu myaka nk'ibiri itatu iri imbere kugira ngo tuyaze mu biribwa nk'igihugu muri iki gihembwe cy'ihinga cya 2024 a byari biteganyijwe ko hazahinga ubutaka buri hejuru ya hegitari 1790 hagakoreshwa ifumbire mvaruganda isaga toni 1035 buri mwaka leta itanga amafaranga miliyari 35 muri gahunda ya nkunganire aho ifumbire yunganirwa 40% Jean Paul Turati tukivuga n'ubundi ku buhinzi abahinzi b'icyayi bo muri koperative ya Cote Gab bo mu murenge wa Gatare muri Nyamagabe barataka igihombo cya miliyari zikabakaba 8 mu myaka isaga kubera ngo ikibazo cy'umuhanda wa muremure mushubi w'ibirometero 18 bihuza imirenge ya Gatare mushubi ndetse na Musebeya iki gihombo akaba bakibara mu myaka 10 ariko umuhanda wo ukaba umaze imyaka ibarirwa muri 20 warangiritse ngo ku buryo n'ubuhahirane muri iyo mirenge ari ikibazo ni inkuru turimo gukurikiranirwa na mugenzi wacu twibanire mu nkengero za pariki y'igihugu ya Nyungwe ariko kandi ndareba icyayi impande zanje andi ku muhanda witwa Murembo Kate Mushubi ni ibirometero 18 ukaba uhuza imirenge ya Gatare Mushubi na Musebeya n'umuhanda umaze imyaka isaga 20 warangiritse cyane murabona inyuma yanjye ko hari igikuku ubu munsi tuvugana twasabye ko imodoka isigara hakurya kugira ngo tugere aha ngaha tuhageze n'amaguru ntabwo wabona ukuntu uhanyura ni mu gihe nyamara bakoreshaga batwara ibintu bitandukanye uhuza abaturage bo mu iyo mirenge by'umwihariko abahinzi b'icyayi hano bavuze ko bamaze guhomba miliyari zikabakaba 8 kubera ko baragisoroma kigapfa kikabura uko gitambuka ndi kumwe n'umwe mu bahinzi b'icyayi hano muri kino gice ndetse ni perezida wa koperative uraho neza uraho amahoro y'Imana abane namwe yego hanyuma rero icyayi hano cyahuye n'igihombo kubera iki biturutse kuri uyu muhanda murakoze cyane uyu muhanda tumaze imyaka irenga 20 warangiritse ndetse nubwo umukuru w'igihugu yadusuraga mu kwezi kwa 8 kwa 2022 uyu muhanda twagize amahirwe yo kumusaba ko twagukorerwa nk'abahinzi b'icyayi umusaruro wacu wangirikira mu murima abasoromyi bagakora igihe gito yabagomba gukora igihe kirekire mbese turafite hegitari ziri gusaga 170 z'iki gice mureba kurya tutajya dusoroma ngo icyayi tukimare mu murima ibyo rero bigateza igihombo cy'umusaruro utabasha kuviramo ku gihe bigatuma cycle de cueillette cyangwa se igihe cy'isoroma kirenga kimwe kikangirikira mu murima nibyo arakoze cyane twagomba kugira aho bita muri pepiniere cyangwa se muri nasari aho bakura ingemwe z'icyayi ariko ntago bikunda nta nubwo wabona ukuntu izo ngemwe zigera hirya ngo zive aho ngaho kubera ko nta buryo bwo kuzitwara ubuhari ariko kandi mu mibare wambwiye ko mwahombye imibare yanyu iteye gute mu by'ukuri ugeranyije n'uko umusaruro ubungana n'amafaranga magombye gukuramo narivuze miliyari zisaga 8 nibyo niko bimeze ugereranije ku iyo myaka twavuze uyu muhanda udakoreshwa twahombye toni zikabakaba muri miliyari 2 na miliyoni 500 wakuba n'igiciro rero turiho kuri 317 ugasanga ni miliyari zikabakaba muri 7500 ayo ni amafaranga twagombaga guha abahinzi abanyamuryango bacu akabateza imbere akabafasha gukemura ibibazo by'imibereho ariko kubera ikibazo cy'uno muhanda namwe mwiboneye mwirebera n'amaso umusaruro nyine wangirikira mu murima nta buryo dufite twagitereka hari tubonye nka helikopteri ikaba ariyo yadufasha kukivana mu mirima uyu munsi mugitwara mute bigenda gute nkuko mwabibonye tugerageza gushyiraho abakarani bakikorera hariya twasize amamodokari niho abasha kugera ikiro bakaduca amafaranga 10 kukikorera bakakigezaho imodokari za koperative zikagitwara hariya twasize imodokari ariko igi gice cyo hepfo mureba ntabwo imodoka zishobora kugerayo abakarani nibo bakidutwaza bakakigeza aha ngaha yego urakoze cyane ngira ngo nicyo aba bahinzi bavuga kandi sibo gusa urumva n'abandi bo mu mirenge yose ikoresha uyu muhanda ibirometero 18 byose barababaye cyane ntabwo bafite uburyo bwo kugera hirya no hino barifuza ko uyu muhanda wakorwa mu maguru mashya
Turacyari makuru ya televiziyo Rwanda yo kuri iki gicamunsi ikigo cy'igihugu gishinzwe ubugenzuzi bw'ibiribwa n'imiti Rwanda FDA kiraburira abanyarwanda ko bitemewe gucuruza imiti utabiherewe uburenganzira ni nyuma yaho mu miti iherutse guhagarikwa ku isoko ry'u Rwanda harimo niyinjiye mu buryo butemewe inkuru ya Manzi Prince ndetse na Safari Desire. Subgambira bayi hagarikwa ry'imiti ku isoko ry'u Rwanda ahanini biturutse ku buziranenge bukemangwa. Bamwe mu bacuruza imiti muri za farmasi hirya no hino mu gihugu bavuga ko akwiriye gushyirwa imbaraga mu bugenzuzi kuko iyo imiti utujuje ubuziranenge wageze ku isoko ugira ingaruka kuri benshi. Natwe nibyo byadufasha cyane kurushaho kuko natwe dusigarana ikibazo gikomeye kuko turatekereza tuti ese uyu muti ko bawukuye ku isoko umaze igihe iyo product imaze igihe ikoreshwa n'abantu runaka batandukanye ibyo bibazo babonye iteza tuba twizeye neza ijana ku ijana ko batangiye bawukoresha bwa mbere ko ibyo bibazo byo izo ngaruka zitabageraho imibiri yabo nta kibazo yagize cyangwa n'ingaruka zose ibyo ubwo bushashatsi bugomba guhoraho byo nta gitangaje kirimo nubwo bikwiriye ko yagakozwe kare ihagije kugira ngo bizarangire igeze ku isoko nta muturage uzagira ikibazo. Umuyobozi w'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubugenzuzi bw'ibiribwa n'imiti Professeur Emile Bienvenu avuga ko nta gishya mu ihagarikwa ry'imiti kuko ubuziranenge ari inzira ndende isaba igenzurwa na nyuma y'ukoreshejwe. Nta gishya kiba kirimo wenda igishya ni uko umuti wahagaritswe ariko ako kazi ko guhagarika imiti ko sigashya ni ibintu bizahoraho kandi biba mu bihugu byose ni nacyo dusabwa gukora gukomeza ubugenzuzi n'ubw'umuti waba winjiye nuko burya n'umuti tuwukurikirana n'umuntu yamaze kuwunywa tukareba ubuziranenge bwawo umuntu yamaze kuwunywa uko umuntu ushobora kuwunywa ntukore icyo wari uteganyijwe gukora ntutange effect yari expected cyangwa se umuntu ushobora kuwunywa ukagutera ingaruka ingaruka zishobora kuba zizwi ariko zikagira ubukana burenze ubwo dusanzwe tuzi cyangwa se ingaruka zitazwi. Kuba u Rwanda rushyize imbaraga mu iterambere ry'urwego rw'ubuzima ndetse n'ubushakashatsi muri rusange niho Professeur Emile Bienvenu umuyobozi wa Rwanda FDA ahera aburira abishora mu bucuruzi bw'imiti butemewe kuko bakome ishyirwa mu bikorwa ry'intego igihugu kihaye. Kandi imiti icururizwa ahantu hazwi hemewe muri za farumasi zahawe ibyangombwa na Rwanda FDA. Rwanda ruri guteza imbere serivisi zifite aho zihuriye n'ubuvuzi byaba ubuganga nyirizina byaba se ubushakashatsi bufasha ubuvuzi n'izindi serivisi zose igihugu kiri kubishyiramo imbaraga abantu bose barabibona ingero zirahari ntabwo rero dushobora kwihanganira abantu barimo bavangira izo gahunda ntabwo dushobora kwemera ko abantu baza bakagaragaza isura mbi y'igihugu ko imiti ishobora gucururizwa hatarabugenewe ku muhanda. Ibi nagira ngo rwose mbwira abantu bari kubyishoramo ko tutazabyihanganira. Turi gukora n'inzego zose dusanzwe dukora nazo zibishinzwe yaba polisi yaba ribu n'izindi nzego. Kuva muri Mutarama uyu mwaka ikigo cy'igihugu gishinzwe ubugenzuzi bw'ibiribwa n'imiti Rwanda FDA kimaze gukura ku isoko imiti y'ubwoko burindwi. Manzi Prince Rutazibwa i Kigali. Tuve i Kigali twerekeza mu ntara ya gatandatu aho abanyarwanda baba mu migabane ya Aziya ndetse na Oceania basabye inzego zibishinzwe kurushaho kubegereza serivisi bakeneye kugira ngo bongere umusaruro batanga mu iterambere n'imibereho myiza yabo ndetse n'iy'igihugu. Jean Paul Maniraho ndetse na Safari Desire badutegura inkuru ikurikira. Mu kiganiro na komisiyo ya Sena ishinzwe ubanyi n'amahanga ubutwerane n'umutekano abahagarariye ambasade z'u Rwanda n'amahuriro y'abanyarwanda bo mu bihugu bya Aziya na Oceania bagaragaje uruhare rwabo mu gukemura ibibazo igihugu gifite mu birebana n'ishoramari mu bucuruzi kongera ibikorwa remezo no gufasha abaturage ku bibazo bimwe na bimwe bibangamiye imibereho myiza yabo. Umubare munini w'abanyarwanda baba kuri iyi migabane yombi ni abanyeshuri bagiye gushakayo impamyabumenyi za kaminuza. Aba bahagarariye bavuga ko bagifite imbogamizi mu myigire yabo aho bamwe biga ibintu bidakenewe kubera kutagira amakuru ahagije kubyihutirwa muri gahunda z'igihugu no kutoroherezwa gukorera imenyereza mwuga mu bihugu bigamo bikagabanya ireme ry'ubumenyi bavana muri ayo mahanga. Perezida wa komisiyo y'ububanyi n'amahanga ubutwerane n'umutekano muri Sena y'u Rwanda Senateri Murangwa Ndangiza Hadija avuga ko ibibazo bizagarukwaho mu biganiro n'inzego zibishinzwe biteganijwe mu ntangiriro z'icyumweru gitaha. Ibi twasanze ari ikintu gihari
kirahari badusobanuriye yuko abo muri Minafete haraho baba bafite ayo makuru ariko ugasanga mu kujya kwiga abana iyo bahitamo ibyo bashaka kwiga no gukoraho ubushakashatsi icyo kintu batakigana icyo rero tuvanye muri iyi nama kubijyanye n'ibyo ngibyo nuko tugomba nk'ubuvugizi dushinzwe muri Sena kuganira na za nzego zibishinzwe ikijyanye na data rero nabwo tuzafata umwanya yaba ari Minafete yaba ari RDB byaba ari Mineduc bose tuzabagana tuvugane nabo tumenye ngo birapfira hehe ni gute umuntu abari mu bushakashatsi bakabaye butwubaka nk'igihugu yashaka makuru mu rugo ntayabone icyo gihe rero birasaba ko ababishinzwe babitunganya bakanoza muri rusange abanyarwanda ba kumigabane ya Aziya na Oceania bavuga ko bamaze gutera intambwe ishimishije mu kwibaka no gutanga umusanzu wabo mu iterambere ry'igihugu icyakora abo mu gihugu cya Australia bo basabye leta kurushaho kubegera ngo kuko bafite umukoro wo gukomeza gusobanurira bamwe mu banyarwanda bahatuye badakunze kwitabira gahunda z'igihugu rimwe na rimwe bakanifatanya n'abakivuga nabi Jean Paul Maniraho i Kigali tuze muri Kamonyi abatuye mu murenge wa Ngamba mu karere ka Kamonyi bagaragaje igihombo bakomeje guterwa n'ikiraro cyacitse kikabagamira imihahiranire yabo n'indi mirenge Juventine Muragije Maria arakomeza turi hagati mu mugezi wa Cyogo n'umugezi ugabanya umurenge wa Runda ndetse n'umurenge wa Ngamba aha hantu rero hahoze ikiraro muri 2018 kiracika cyabaga hano nyuma yanjye murabona ko moto imodoka biracamo nk'imodoka uzona yahindutse ubwato abaturage bavuga ko rero iyi mvura iguye kwambuka bajya hakuno no hakurya biba bitagikunze hari abanyeshuri biga hari amasoko bajya guhahiramo iyi mvura iguye bamwe barara hakurya no hakuno barifuza ko iki kiraro cyakubakwa nk'uko mubiyumva Anga dufite imbogamizi y'iki kiraro cy'icyogo cyagiye cyahuye n'ibiza kiragenda urumva ngo kuba turahangana twe tuba dufite ubwo yimvura iguye gatoya iyo umugezi ubyara ikibazo gikomeye cyane urumva ngo mukaya gato ushobora kubona kiyobere kibirindo ikirere kihinduranyije ukabona amazi aturutse rugura ari menshi n'ubuse nk'umuntu agiye kwicira ahangaha yambaye agakweto keza adashaka ko atwarwa mu bigenza gute ano dufite abantu b'abasore ubwo no kuvuga ngo iyo ufite nka 200 baraguterura bakakwambutsa no mugezi wanga kukura mizo nkweto zawe ariko bakwambutsa mu gihe amazi yabaye make kuko ari gihe kiba cyuzuye cyane kigafata nk'ibisi biri cyuzuye turifuza ko leta yadukorera ubuvugizi cyangwa ikanadufasha bakadukorera iki kiraro kuko ari ubuhahirane urabona hano hakurya hari isoko duhahirayo nabo bakaza guhahira iwacu ariko iyo byagenze bityo ubwo no kuvuga ngo dutegeze igihe kizaviramo ugasanga izari mbirica abantu imvura nigwa nyine iyiguye turaguma hakurya icyo ariko noneho twebwe ikintu dushaka turashaka kararo tukajya ducaho tukagenda neza dutuje nabavuye muri taba bakagenda neza ariko rwose ni muduhe ikiraro twebwe biratuyobeye nkubo twebwe nkano ibikorwa dukora wenda hariyo nka greenhouse duhinga poivro z'umutuku n'iz'umuhondo zifite agaciro kanini ariko kuzijyana ku isoko kubera ibikorwa remezo ni ikibazo gikomeye cyane kuri iki kibazo umuyobozi w'akarere ka Kamonyi Dr. Nahayo Sylvestre avuga ko batangiye gukora inyigo kandi ngo umwaka utaha birashoboka ko bazatangira kucyubaka mu by'ukuri kiraro kuko cyaragiye ariko muri uyu mwaka turimo gukora inyigo tugiye gukora inyigo kugira ngo turebe ubushobozi bwaboneka hanyuma turebe yuko twafasha cyongere cyasubire hanyuma byoroshye ubuhahirane ndetse n'imigenderanire uyu mugezi utandukanye umurenge wa Runda n'uwa Ngamba wahoze ikiraro kigacika mu mwaka wa 2018 iyi mirenge yombi ihana imbibi n'akarere ka Rulindo bigatandukanywa na Nyabarongo tukiri mu majyepfo hari abaturage batuye mu turere twa Kamonyi ndetse n'akarere ka Muhanga bishimira kuba leta yarashyize urubyiruko mu bikorwa byo kubungabunga imihanda ni mu gihe uru rubyiruko rwo ruvuga ko rufite gahunda yo kwaguka rukavamo ba rwiyemezamirimo banini batsindira amasoko ngo akomeye Alexis Namahoro Nyabino ni kibanga urugendo barika abacuzi ironge na Kiyumba ni imirenge yaranzwe n'amateka y'ingorabahizi mu migenderanire n'utundi duce ariko ubu abaturage bavuga ko hamaze gukinguka kubera imihanda yagiye itunganywa mu mishinga itandukanye kari gahanda gatoya kari nk'inzira bagenda bawongera bawongera kugeza ubwo rero bawukoze ukaba mugari ndiza nta nubwo twe twajyagayo nago twari tuhaza nago twajyagayo hacaga nk'imodoka imwe n'imwe ariko ubu n'abagenzi baratega zikagenda hari ngiye na kwasiteri cyangwa amatagisi zihanyura
uvuye kuri kaburimbo Muhanga Ngororero ukora ibirometero 29 mu muhanda w'ibitaka muzima ukagera mu dugudu w'ikitegerezo wa Horezo. N'ahantu kugera no kugaruka bitashobokaga mbere yo gutunganya uyu muhanda. Kuri ubu harimo kampani z'urubyiruko zifite isoko ryo gutunganya uyu muhanda. Hari harananiranye badufashije bagashyiramo laterite, mashini zikakora bagashyiramo laterite, kwajyagamo n'ibitiyo n'amagorofani dusunika birenza hepfo, ariko inkangu ya ruguru nanone kongera gahita imanuka. Bamara kubivanamo bikongera n'ibindi bikazasubiramo, aho rero iyo laterite yagiriyemo hamwe amazi arahita. Iyo bakoze fose bakayisubura neza amazi arahita, kandi no mu muhanda hagati ntihasaye. Mu karere ka Kamonyi kuri kilometero 14 na metero 200 zinyura mu mirenge ya Gacurabwenge, Rukoma na Ngamba, kampani y'urubyiruko igeze mu mwaka wa kabiri iri mu bikorwa byo kubungabunga uyu muhanda. Umuhanda ni sawa kuko mukobana umuhanda kubera amazi, umuhanda uba warapfuye, ariko kubona urino rukikoma kuza kudukorera ni ibintu byiza umuntu agomba no kwishimira. Yijijwe n'Imana Innocent akuriye imwe muri zi kampani eshatu zibungabunga imihanda muri Kamonyi. Ni ukuvuga ngo ni ugusiba ibinogo biri mu muhanda, gusibura inzira z'amazi, ndetse no gusibura ibyo twita karuvati cyangwa se amateme. Uyu munsi niba ari ahangaha turi gukora wenda ku kilometero wenda cya 8, ejo tuzaba turi ku kilometero cya 10, ejo ndi tube turi ku kilometero cya 12 ni urugero, kuko uyu munsi turakora aha hamwe gusa aho tuba twakoze. Ni ukuvuga ngo tuba dufite garanti itari munsi wenda y'amezi atatu tutarahongera kwakora hahandi hari hari cya kinogo. Uyu ashima kuba Leta yaratekereje kubaha uyu murimo nk'urubyiruko rwarangije amashuri mu birebana n'ubwubatsi civil engineering, akaba avuga ko babibona nk'umusingi wo kwiyubaka no gukabya inzozi zo kuba ba rwiyemezamirimo batsindira amasoko manini. Uyu munsi niba Leta yaradutekereje ikaduha akazi, ubu ngubu tuba dukora ikijyanye no gusevinga, tugatangira no gutekereza uburyo tugomba gushakisha za kondisiyo zose zigenga ari amakampani manini akomeye. Ubu ngubu turi mu nzira zabyo, turi kubitegura neza ku buryo nyuma yuko turangiza kano kazi tugomba no kujya mu tundi tuzi turenze utungoto. Ahubwo wowe aho kugira ngo ukore ibintu wenda bagusabye ukore unarenzeho, kugira ngo barusheho kubona yuko ibyo uri gukora ari ibintu uzi kandi uri kubikora kinyamwuga. N'umushinga kandi urimo guhanga imirimo ku rubyiruko, kuko nka kampani ifite umuhanda Gacurabwenge Rukoma Ngamba ikoresha abakozi barenga 50 ku buryo buhoraho. Kampani dukomeje gukora nabona andi mafaranga nkabasha no kubona menshi arushijeho, nkashaka ikindi kintu cyaneza imbere nk'ubucuruzi. Akarere ka Kamonyi karimo kampani z'eshatu z'urubyiruko zibungabunga imihanda ireshya na kilometero 46, zikaba zikoresha abakozi barenga 170, mu gihe imuhanga aho hari enye zifite isoko ryo kubungabunga imihanda ireshya na kilometero 83. Izi zatanze akazi ku bakozi 183 barimo abagore 102 n'abagabo 81. Mu masezerano zigirana n'ikigega cyo kubungabunga imihanda RMF, izi kampani ziba zigomba guhabwa imihanda ikirangizwa n'amasosiyete manini, ibikorwa byabo bihoraho bikaba ibyo kuyirinda kwangirika imburagihe. Alex Namahoro mu Majyepfo. Iyo nkuru yo mu Majyepfo nayo tugejeje ku musozo w'amakuru twari twabateguriye. Indi gahunda y'amakuru ni ku mugoroba ku isaha y'isambiri. Mukomeze kunogerwa n'izindi gahunda Televiziyo Rwanda yabateguriye, by'umwihariko amakuru avugwa muri siporo.